Imana se umwami wacu Yesu Kristo n'ubuntu bwayo tugiriye muri iki gicamunsi kugira ngo dushobore kubana namwe hano. Pasiteri yarabisabye ndabyemera kuko niyo priority mu mirimo yanjye, niyo priority mu mirimo yanjye. Naravuze ngo igihe cyose hazaza umurimo nk'uyu nguyu niwo mpa amahirwe kuruta ibindi. Rero ntabwo njya mbyemera bingoye, abantu babinsabye mva mbishaka, kandi n'ikindi gihe nimwongera kudutumira tuzaza. Ububaye bwa kabiri ngira ngo nterana hano, nigeze kuza muri hirya hariya ni hasi. Okay, ya none ubu nasanze kubanza hano ariho heza. Ya mwarimutse mwagiye mu bwiza. Amazina yanjye benshi barayazi, ngira ngo banyita Mugabo Joseph. Tuye hano haruguru, si kure cyane, tuye hano muri Mirotawe, hano haruguru kuri minota itarenze 5 ku modoka, ni hafi. Umuryango wanjye ntabwo tubana, umuryango wanjye bwite madamu n'abana barazi baba mu Rwanda. Mfite indi gahunda nk'uko umuyobozi yabivuze, indi gahunda saa 10 ahantu. Niyo mpamvu nasabye yuko nibanyemerera nzakora imbere y'ayo masaha kugira ngo niyo gahunda nayo ntajya kuyica, kandi ndabona babikoze neza. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Petero wa mbere, Petero wa mbere ibice 2 umurongo wa 5. Mfite Bibiliya, ijambo ry'Imana niyo njya nkoresha cyane, abandi benshi bakoresha Bibiliya yera. Hari igihe rero tugenda dusanga harimo amagambo asa nkaho atahuye ariko kandi avuga kimwe. Haravuga bitya ngo namwe nimumusange muri nk'amabuye mazima kugira ngo mwubakwe mube inzu ya Mwuka. Muri Bibiliya yera haravuga ngo mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'Umwuka. Ndajya kugenda soma n'ibindi bice byinshi uko tugenda twiga. Ubu rero mwanyemereye nkaba hano bumbaye mwarimu namwe mu abanyeshuri, nubwo mushobora kuba hari byinshi mundusha, ariko ubu ndi hano nabarushije mwese, mbaye mwarimu. Ibyo wumva rero uzi ubu biretse kurikira ibyo nzi, nunasanga hari bigomba kongerwamo tuzabyongeremo, ariko ubu mbaye mwarimu, noneho ndajya mbabaza kujewe ndigisha. Tugiye kuganira kuri aya magambo yo kubaka kugira ngo tube inzu y'Umwuka. Kubakwa cyangwa se kubaka ubuzima bwawe, kubaka itorero, ushobora no kubaka n'igihugu. Buri gihe inyubako yose yubakwa bishingiye ku cyo
izakorerwamo. Inzu yubakiwe abantu ntabwo yubaka kimwe n'inzu y'uruganda. Nta nubwo ishobora kubakwa kimwe n'inzu y'amatungo. Ni ukuvuga buri nyubako bayubaka bashingiye ku cyo izakorerwamo. Wubatse nk'inzu y'inkoko n'urugero, hanyuma ukavuga ngo bajye kwigira uruganda, ntibyakunda kuko hari bitafitingamo, cyangwa ukayigira iy'abantu byaba bisa nk'aho bicurana. Ibintu byose rero tubona kuri iyi si birubatse. Hari ibyubatswe n'Imana, hari n'ibyo noneho Imana yabwiye abantu kubaka. Ibyubatswe n'Imana tubisanga mu Itangira igice cya mbere, ntacyo twabihinduraho, niko byubatswe. Isi, ijuru, imisozi, inzuzi, biriya byose ni ibintu Imana yashizeho. Noneho Imana yaje guhereza umuntu ubushobozi bwo kubaka ibindi. Bibiliya iravuga ngo Imana yatunganyirije Adamu na Eva ingobyi, jardin, ahantu bya twavuga ngo ni nko mu nzu. Ariko nyuma yabo Imana iramwemerera rwose, imuhereza uburenganzira, niba ko twabyita, kugira icyo ayikoraho. Aravuga ngo iyi ngobyi muyitunganye, muyirinde, muyitunganye, muyigire nziza. Mu bushobozi Imana yahaye umuntu harimo ubushobozi karemano umuhesha kubona ibintu no kubikora kavukire, kandi twese ntabwo dushobora kuba dufite ubwo bushobozi cyo kimwe. Hari abantu uzasanga bafite ubushobozi bwihuse cyane mu gukoresha amaboko, agakora ikintu, agakora kano kameza. Buriya kano kameza mbere yuko kabaho kabangiye kubaho mu mutwe w'umuntu. Arabanza akora design yako mu mutwe, abona kugashira ku rupapuro, bibona gutangira kujya ku mashini, hanyuma akajyaho. Hari abantu rero uzasanga bafite ubwo bushobozi, ubwo bubasha bwo gukora ibintu bakoresheje amaboko. Hari abandi bakoresha umutwe, hari abandi bakoresha ibindi ubwenge nyine, biratandukanye. Ariko Bibiliya iravuga ngo tureme umuntu usa natwe, tumeze nkatwe. Ni ukuvuga Imana yaturemye dusa nayo kandi tumeze nkayo. Dufite ubushobozi bwayo buri muri twebwe. Gusa abanyabwenge bavuga yuko ubushobozi dufite dukoresha bukeya cyane, tutageze n'10%. Urebye capacity iri mu mutwe wawe, ibyumba birimo, icyo wakagombye gukora, dukora dukeya cyane. Rimwe na rimwe bitewe n'uko twavutse n'aho twavukiye n'ibyo twize. Ariko iyo tujya kuba twaragize nenda amahirwe yo kuvukira ahandi cyangwa tukiga neza, twari kuba dukora ibindi birenze ibyo dukora. Inyubako rero ahangaha nshaka kuvuga ntabwo ari inyubako iyi ngiyi turimo, ni inyubako y'umwuka. Bibiliya yatubwiye ngo mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka. Ni ukuvuga ngo icubakirwa ni umwuka, ikizaturamo ni umwuka. Iyo nzu ni njyewe nawe. Kandi kugira ngo uwo mwuka uturemo, twavuze ngo inyubako yose yubakwa bikurikije ikizaba muri yazo. Kugira ngo uwo mwuka ature mu buzima bwanjye nawe, nuko iyo nzu nyine ariyo njyewe ngomba kuba nyine nubatse cyangwa nubakitse,
mu buryo bwemerera wa mwuka gutura muri gihe. Amen. Mu yandi magambo bishaka kuvuga yuko bishobora kudakunda ko umwuka abonamo icyicaro bitewe n'uko nyubatse. Ntabonemo icyicaro, ntafitingemo, ntabwirwemo, ntabona hashambika umusaya niba bugira cyangwa ibirenge simbizi, ariko murumva ko ari umwuka. Ariko Petero yandika aravuga ngo mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka. Amen. Ikindi rero, niba hano havuga ngo mwubakwe, ni ukuvuga ko hariho umwubatsi, kuko nta nzu ishobora kubakwa idafite umwubatsi. Ni njyewe ugiye kuba inzu, ariko hari ugomba kunyubaka, cyangwa hari ugomba kunyubaka kugira ngo mbe ya nzu ikwiriye. Ntabwo ari ibintu nzikorera, ntabwo ari sinzavuga mu gitondo ngo nsange nabaye inzu y'umwuka. Ni ukuvuga hariho umwubatsi. Ibi bintu ndabivuga kubera iki? Ndabizi ko mufite umurimo, uyu murimo kandi mwiza ni, ariko ukeneye kuba. Bavandimwe, kuza mu rusengero no kuza gusenga ni ikintu kimwe. Kuza hano ni ikintu kimwe, tukaririmba ni ikintu kimwe rwose, kuza muri service ni ikintu kimwe. Ariko noneho kuba icyo Imana ishaka ko tuba muri iri torero ni ikindi kintu. Turashaka cyane kuvuga, urabizi umuntu abyara abana benshi, mwe mufite abana, nanjye ndabafite. Byara umwana ukishima ko wabyaye umwana, ariko icyo kiba kikiri ikintu kimwe ko wamubyaye. Noneho icyo wa mwana azabacu muri wa muryango ni ikindi. Hari icyo utegerejeho nk'umubyeyi, hari icyo wifuza ko azabacu, bishobora kuba byo ndetse bikanarenga uko watekerezaga, ariko bishobora no kutaba byo. Ukabyara umwana ukamutegereza nk'ibintu byiza, ariko ntabe byo. Wa mwana yaravutse, ariko icyo yakagombye kuba cyo yabaye cyo. Rero kuba umukristo ukabatizwa ukajya mu buririmbyi, cyangwa ukaba umukozi runaka kuko nufise kwivuga, ukaba umudiyakoni, cyangwa ukaba umukuru w'itorero, cyangwa ukaba n'ibindi ibyo ari byo byose twavuga, ibyo ni ibintu bimwe. Ariko noneho kuba byo nyine ni ikindi. Amen. Amen. Ndabaheza ingero z'inyubako zisanzwe, hanyuma tujye kubihuza neza ubuzima bwo mu mwuka. Iyo usomye mu Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 14, aha niho tubona ibintu byo kubaka bisa nkaho bitangirira mu buryo bugaragara. Ariko noneho tujye kureba iki kintu cyubatswe nande, cyubatswe kuyihe mpamvu, kandi cyubatswe gute. Itangiriro 6:14 haravuga ngo iyubakire ubwato bunini mu mbaho zikomeye, ucemo ibyumba, hanyuma ubuhomeshe kaburimbo imbere n'inyuma,
kugira ngo amazi atazinjiramo. Nenda magarukiye ahangaha, ndaza kongera nkomeza. Muri izo Bibiliya mufite haravuga ngo wubake inkuge. Nuko rero wibarize inkuge. Komeza usome kugeza aho naringeze. Aravuze ngo nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa goferi. Ugabanyemo ibyumba. Wihome ubushishi imbere n'inyuma. Yego. Imana ibwiye Nowa, iramubwira ngo hano hanze hari ikibazo cy'ubuzima n'imyitwarire by'abantu, kandi icyo kibazo cyangezeho mu buryo ndashobora kukihanganira. None isi ngiye kuyirimbura kandi nzayirimbuza amazi, ariko wowe nk'uko uri umukiranutsi nzagusiga. Ariko kugira ngo mbone ko gusiga kandi imvura yaguye mu isi, hagomba kuba ikintu kizaguproteja. Icyo kintu kizaguproteja hano babyise ngo ubwato, hariya babyita ngo ni inkuge. Kigomba kuba cubatse mu buryo uzinjiramo ukabamo. Icya kabiri, kigomba kuba cubatse mu buryo kikurinda amazi tiyinjira. Imana rero iramubwira, imuhereza detaye z'icyo kintu ko kizaba cubatse. Iramubwira ngo wubake ubwato, ariko si buri giti. Amen. Ntabwo ari buri giti uzubakisha. Uzubakisha igiti cyitwa goferi. Kandi ntuzubaka uko ushaka, uzubaka ukurikije plan nguhaye. Amen. Uzacamo ibyumba 3, tukongereho icyaka, kandi tukagire 2. Ni 3 niko nkubwiye. Icya kabiri, inyuma ugomba kuwasiga, hariya bavuga ngo ubushishi, hano bavuga ngo ni kaburimbo. Ariko urumva kaburimbo niyo tuzi, niyo yumvikana. Nugubamo kaburimbo. Kubera iki? Kugira ngo izaguproteje amazi atazakwinjirana. Njya nkunda aya magambo cyane. Mwumva ukuntu Imana yamubwiye. Dore uko uzayubaka, muzagira uburebure bwa metero 150 n'ubugari bwa metero 25 n'ubuhagarike bwa metero 15. Uzashireho igisenge hagati yacu n'inkuta hazabe santimetero 50. Uzashire umuryango mu rubavu rwawe, kandi ubwubakemo amagorofa 3. Iki kintu kirasobanutse, gifite detaye zisobanutse. Imana ntijya yubaka ibintu by'akajagari. Imana yubaka ibintu ukuri. Njya mbwira abantu, itorero ntabwo ari proje y'umuntu. Itorero ntabwo ari ikintu byuka mu gitondo ngo uvuga ngo ndubaka itorero. Itorero ni ikintu uhabwa n'Imana. Amen. Ni ikintu kiva muri mind, ni mu bitekerezo, mu bushake bw'Imana. Hanyuma Imana ikakubwira uko wubaka iryo torero. Nienda ndaza kubigeraho. Imana ibwira Nowa ngo uzagira ibyumba 3, uzubaka ikintu gifite metero 50 burebure, ubugufi 25, hano hejuru kuva hasi ujya hejuru, cyo twita hotel, zafite 15.
nyuma yo guhabwa ibyo bintu nta kintu na kimwe Nowa afite guhinduraho ngo yicara avuga ati ariko ndabona izi mezire kurikije nuko tungana ndabona ari nini wahina nta guhina kurimo nta no kongera kurimo ni ugukora neza kora neza neza uko Imana yamubwiye. Nowa yarubatse kandi yubaka uko Imana yamubwiye, icavuyemo nuko yankuye yashoboye kubarinda. Amen. Amen. Niyo result chance outcome no musanga cyavuyemo nuko yankuye yashoboye kubarinda. Nta kibazo tubona cyabaye, kandi imvura yaguye igihe kinini iranatinda guhita, itinda no gukamuka imyaka iminsi myinshi. Muzabisome sishaka kujya muri zo detail. Icyo nje nshaka kuvuga gusa ni iki ngiki, kubaka uko Imana yavuze. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kubaka uko Imana yavuze. Buriya Bibiliya ni resume, ntabwo ibintu byose byanditswe. Bibiliya ni resume. Iyo dusoma inkuru buriya babahinya amagambo, ibindi byinshi baba bisize. Ntabwo tuzi urugamba n'intambara Nowa yahuye nabyo, titubizi. Nubwo hari umuririmbyi bagerageje kubiririmba, aravuga ngo abantu bamuciye intege bakamubwira kurubaka inguge, dore nta mvura ibaho, ariko ibigaragara byo byanze bikunze hari intambara yahuye nazo zimuca intege. Ariko Nowa aravuga ati oya, Imana nuko yabwiye. Kambabwiye iyo turimo dukora ikintu Imana yatubwiye, imirabi ziba, imvura zijya ziba, umwijima uzuba, amazuba akabije akabaho, ariko iyo turi gukora ikintu Imana yatubwiye. Haleluya. Amen. Kandi tukabikora uko Imana yatubwiye kugikora, byanze bikunze kibaho. Umunsi umwe Imana yabwiye Mose, yabwiye ati tujya tuganira, tujya tugendana, tujya wumva ijwi ryanjye, wanashoreye abantu wabakuye mu Giputa, wakoze n'ibitangaza, ariko hari ikintu ngiye gukora gishyashya. Ngiye kwimura ubuturo bwanjye mbuzane hagati yabo muri mwe. Amen. Amen. Muri video idea itanesize yeme kabisa, ngira ngo iryo joro Mose yarishimye rwose, n'ubundi byajyaga bingora, none ubwo uvuze ngo ugiye kuza ubane natwe uture hagati muri twe, ikintu ni cyiza. Imana yamubwira ngo nubwo bivuze gutyo, hari icyo ugomba gusa, hari icyo usabwa, hari icyo usabwa. Ugomba kunyubakira ahantu nzaba, kuko ngewe n'Imana simba ahantu hariho hose, mfite aho ngomba kuba ngakwirwamo, kandi aho hantu ni wewe mpaye inshingano zo kuhubaka. Iki nicyo cyane ndi gushaka kugira ngo sisitize, nimba ariko mu Giswahili cyo ushaka gushimangira, kandi ndajya kukigeraho. Imana ifite ubushobozi bwose bwo gukora ibintu byose, ariko igitangaje ni uko Imana ijya ifata bya bintu ishoboye ntibikore, ikaduha kubikora. Mu yandi magambo avuga ngo Imana atigira imbaraga, niko umuntu yavuga. Avuga ati Imana atigira imbaraga kubera iki itubaka nk'iyi nzu wabiyiterekaho tujye tuza dusenga, ikarinda kutubwira ngo ariko tubikora, kandi iyo ishoboye kubikora
kubera ko Imana itabwiye Mose mubwire ati ngiye gutura muri mwebwe kandi dore uko nzahatura. Imana yambwiye ngo nzatura muri mwe, ariko aho nzatura ni wowe uzahubaka. Mose tusa Imana ijyana Mose mujyana ku musozi, babana igihe kirekire. Imana imwereka uko azubaka ubuturo bwayo. Bwana sifiwe. Amen. Munkurikire. Imana ntiyavuze ngo nzanye ubuturo bwanje ngiye kubutereka hagati muri mwebwe, kuko irabishoboye. Tishoboye byose. Ariko siko yavuze. Yaravuze ngo ngiye gutura muri mwe, hagati muri mwe, ariko aho nzatura ni wowe uzahubaka. Ariko kandi ntabwo uzubaka uko ushaka, ni njyewe uzakwereka uko wubaka. Buri gihe Imana ntigikora yo korana n'abantu, ariko igashaka ngo dukore ibyo yatubwiye kandi tubikora uko bishaka. Imana yamubwira ngo ugiye kubaka ikintu, bwa mbere baracyumvise, ugiye kubaka ikintu cyitwa ihema ry'ibonaniro. Ni phrase yavuga ngo ni tente d'assignation. Ni ihema ry'ibonaniro, ni ahantu uzajya mbonanira nawe igihe cyacu cyose, nimwo nzatura. Kandi iryo hema ry'ibonaniro numara kuryubaka uzarishinga hagati imiryango. Uko Abisirayeli bari bafite imiryango 12. Imiryango 3 izaba iburasirazuba, iyindi 3 ibe iburengerazuba, iyindi 3 ibe mu majyepfo, iyindi 3 ibe mu majyaruguru. Hano hagati niho nzaba ndi muri rya, niho uzashinga rya hema, niho ngewe nzaba ntuye. Imana rero iramujyana, iramwereka ihema ukuntu azaryubaka, ukuntu azagerekeranya amahema, ukuntu azakoresha impu, ukuntu azakoresha ubudodo n'amabara yabwo. Ibyo sibyo ashaka kujyamo, yuko ni isomo ry'ihema, ni isomo rinini cyane. Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko Imana yamuhaye detail ya buri kintu cyose. Amen. Detail ya buri kintu cyose uko ihema rizubakwa. Reka nsomeho umurongo mutoya udufasha kumva mu gitabo cyo Kuva igice cya 31 umurongo wa mbere nenda dusome tugeze ku wa 6. Ahangaha haraduha kumva aho gatoya. Kuva igice cya 31 umurongo wa mbere tugeze ku wa 6. Aravuga ngo Uhoraho abwira Musa ati, nitoranyirije Besaleli mwene Uri, akaba ari umwuzukuru wa Huri wo mu muryango wa Yuda. Namujuje mwuka wanjye kugira ngo agire ubuhanga n'ubuhanzi n'ubumenyi, azi ubukorikori bwinshi, azi gukora ibishushanyo mbonera no gucura izahabu n'ifeza n'umuringa, azi kubaza amabuye y'agaciro no kuyataka, azi no kubaza ibiti, azi n'indi myuga yose. Nitoranyirije kandi Oholiyabu mwene Ahisamaki wo mu muryango wa Dani, ndetse hari n'abandi banyabukorikori nahaye ubwenge kugira ngo bazakore ibyo nagutegetse byose. Ahangaha icyo nshaka kubabwira ni ibintu bibiri. Ikintu cya mbere nuko Imana iramubwiye ngo muzubakisha ibiti, muzubakisha amabuye, muzubakisha n'ibindi bizava mu mpu n'ibindi. Imana yonyine niyo yitoranyirije ibikoresho bazakoresha.
bubaka iryo hema. Imana usomye ugasubira inyuma uzasanga yaramubwiye na Mezire uko iryo hema rizaba ryubatse, ahera cyane, mbere habanza ngo ni ahibonaniro, ahera n'ahera cyane. Ibyo byose Imana yari yayimubwiye, si gushaka kujya muri ko ndabizi ko abenshi murabizi. Imubwira n'ibikoresho bizaba ahera, isanduku n'ibiki n'amabuji, ibintu byose Imana yarabimubwiye. Ariko Imana yamubwira ngo uko niko uzaryubaka, kandi kugira ngo uzabishobore nahisemo abagabo babiri mbashiramo umwuka wanjye. Ahandi mu bindi bitabo bimwe haravuga ngo Imana ngo yabahaye ku mwuka wa Mose, kuko Imana ntiyashakaga ko bubaka ibintu bitandukanye, bagomba kubaka ikintu kimwe. Kandi ahangaha niho ibintu byinshi bijya bipfira. Iyo umwe ari kuvuga ati twubake gutya, undi akavuga ati ariko njyewe ndumva twakubaka gutya. Ubundi iyo turi kubaka icyo Imana yavuze, tucubaka uko yakivuze. Imana iramubwira ngo hari umugabo witwa Besaleli, namuhaye umwuka wanjye, azamenya guconga amabuye, azamenya kubaza ibiti, azamenya gutunganya izahabu. Ibyo bintu byose azabikora, kuko izahabu yagombaga gusigwa ku ihema. Ati ndetse hariho n'undi witwa Oholiyabu, ati nawe namutoranyije, abo bantu bazagufasha. Ariko utekereze, yatekereza ibintu byinshi. Ibi ngibi Imana irabibwira Mose bari ku musozi bombi babiri. Imweretse igishushanyo mbonera, igishushanyo mbonera mu bice cyo plan, master plan, ikintu uko kizaba kimeze. Ukuru urusengero mbere yuko rwubaka rwabanje kujya ku rupapuro. Abarchitecte barashushanya, bamaze gushushanya barushira ku rupapuro, hanyuma baheza bubatse. Niko bigenda. Ariko nkambabwira ikindi kintu, mbere yuko rujya ku rupapuro mwari nabivuze ngo rubanza kuba ruri mu mutwe. Ruri mu mutwe, noneho akamenya ngo ruzaba rumeze gutya. Yamara ukurya dufite mu mutwe akarushushanya, yamara kurushushanya yashaka kigendera. Abubatse nabo bagashira mu bikorwa. Ngiyewe nakoze akazi ko kubaka imyaka myinshi. Sindi umwubatsi, sinize no kubaka, ariko narubakishaga amazu nkagurisha, nari mu bucuruzi. Niko kazi nakoraga muri Kigali, kubaka inzu kagurishwa, nabaga afite abankorera nyine bubaka. Byatumye menya cyane ibintu bijyanye no kubaka. Nukuvuga ngo niba architect cyangwa se uriya engineer, uriya mwubatsi mukuru yavuze ngo aha na hariya ni metero izi nizi, we gusabishira ku rupapuro akagenda. Urya wubaka noneho akareba akavuga ngo se iyi nguni irahera he, ruriya ryindi irahera he, bakagenda bashira mu bikorwa uko umwubatsi yabishize ku rupapuro. Icyo umwubatsi akora, wa wundi mu engineer akora, ajyaza kureba gusa nyuma, kaza akareba ibyo yubatse, ibyo yavuze ko ariko babikoze, yasanga ari byo batakoze neza, akavuga ngo hasi ko navuze izi mezire sizo nababwiye. Akakumba kagomba kuba gafite izi mezire, niba atari ko bimeze muragasenya. Ibi byose bituruka hehe? Tubisanga hano muri Bibiliya. Imana ibwira Mose ngo uzubaka ihema ringana gutya, rifite uburemere bungana gutya, ryubakishijwe ibikoresho bingana gutya. Muzajya murishinga gutya, mwongere muriterure gutya, murizinge gutya. Hanyuma ucemo ibyumba bitatu, kayankuge ya Nowa, ahera imuhereza amategeko ko ari Imana izaba ituye, ntawe uzajya kwinjirayo. Umutambyi azajya yinjiramo rimwe mu mwaka. Ahera hasanzwe hano niho abantu binjira buri munsi, umutambyi atangira ibitambo by'abantu ahangaha buri munsi. Ariko ahera hameze nk'aho mpagaze ni rimwe mu mwaka. Mose ahamagara ba bagabo
arabwira ati Imana yambwiye ngo twubake ibintu. Ibo ntibari kumwe nayo batavuga ati ati ibyo turabyubaka, turabifite mu mutwe. Haleluya, amen. Turabifite mu mutwe ngo uko Imana yabiduhaye turagufasha ntugire ikibazo. Barabyubaka, bamaze kubyubaka, bamaze kubaka ihema ry'ibonaniro, bimaze kuzura biravuga ngo Imana iza kureba kw'ibyo yabwiye Mose ariko babyubatse. Sanga nibyo ngo ubwiza bw'Imana buza muri. Amen, amen. Icyerekana ko bubatse iby'Imana yavuze nuko ubwiza bw'Imana bwaje mu hema. Iyo bubaka ibyabo nta bwiza bw'Imana bwari kuba. Oh, haleluya, amen. Atani ndimo ndabwira ibintu nenda bisa n'inyubako zimeze gutya mukabyumva gutyo, ariko mureke tubisanishe n'ubuzima bwo mu mwuka n'ubuzima bw'itorero. Imana yagiye yimuka, niba ariko twavyita, yagiye yimuka mu bihe. Cyo gihe yabaga mu ihema, buri muntu twakubaka ihema Imana ituremo. Ibyo by'ihema byarashize. Iby'ihema byashize hazaho iby'amakanisa yangaye. Mose amaze kugeza Abisirayeli mu Egiputa, nako muri Kanani, ko we ntiyanagezeyo, babaye imyaka myinshi. Buke Dawudi aravuga ati ariko gute naba mu nzu nziza nk'iyi ngiyi, Imana ikaba mu ihema. Ko ririya hema ryari ryo mu rugendo ryo kwimuka, twimura, dushiraha, twimuka ko bagenze igihe kirekire. Ubu tukaba twarageze iyo tujya, Imana izaguma mu ihema. Dawudi aganira n'Imana, ababwira ati Imana ndashaka kubaka inzu, kandi nzubaka ikintu gikomeye noneho ariko kimeze nka kurya kw'ihema. Imana iramwemerera, iramubwira ati ariko si wowe uzayubaka, umwana wawe Salomo niwe uzubaka. Mubwira n'impamvu. Hanyuma avuga ngo wowe utunganye, usiga ibikoresho, numara kuvaho umuhungu wawe azabishira mu ngiro. Urumva Imana ivuye mu ihema, yubakiwe noneho urusengero rwa Salomo, nibwo rwa mbere rwabayeho. Ariko uzasome, narimo nsoma amagambo amwe yanshimishije. Hari amagambo nasomye avuga ngo mu Bami ba mbere 6:7 haravuga ngo mwiyubaka ry'iyo nzu bayubakishije amabuye yatunganirijwe mu nganzo, nta rusaku rwumvikanye mu kubaka iyo nzu. Aha harimo ibintu by'ubwenge cyane bukomeye. Tekereze inzu kwirubakirwa hano, ariko ibikoresho byose ngo babikoreye mu ruganda, byakorewe iyo hirya mu nganzo. Noneho ngo igikoresho cyose kikaza kishirwa mu mwanya wacu gusa, ntakongera kugera hano ngo bongere ngo bapime bavuge ngo bacemo bagabanye cyane. Ni ukuvuga ngo igikoresho cyose cyavaga iyo cyatunganirijwe gifite aho kigomba gutera, guhera kuri fondation kugeza ibintu byose birangiye, nta rusaku rwaba. Ibintu birubakwa, inzu iba nziza, Imana nayo iritaha, ubwiza bw'Imana ngo bigaragara. Bwana asifiwe. Ariko nyuma yabo Yesu aje baramwereka, baramubwira ati dore runo rusengero, urabona urusengero ukuntu ari rwiza. Yesu arabaseka aravuga ati ibi byarahindutse, ibi ati urusengero ruzasenwa, nta buye rizasigara rigeretse ku rindi. Inzu y'Imana izasenwa. Imana aravuga ati ibi byarashaje. Haleluya, amen. Ibi byarashaje. Bibiri zivuga ko Imana yasazishije isezerano rya kera. Nimujya bisoma mu Baheburayo, Imana izisazisha ibintu ikazana ibindi. Imana yavuga ngo ibi byarashaje, iri rizasenwa, nta buye rizasigara rigeretse kuri urusengero rusigaye n'abantu. Imana irimutse. Amen, amen. Urusengero rusigaye n'abantu. Ubyumva byari bigoye cyane. Umunsi umwe Yesu yahuye n'umugore w'Umusamariyakazi,
baraganira, umugore avuga ati ko numva uvuga ibintu byiza, ariko nyamara ibintu byo gusenga kura bivuga kandi tuzi ko Abisiraheli musengera mu nsengero, natwe tugasengera kuri uriya musozi. Yesu aramureba avuga ati, ba mugore reka nkubwire, igihe kiraje kandi cyarasohoye, kirahari. Ubwo abasenga data tazongera kumusengera mu nsengero, bazamusengera mu kuri no mu mwuka. Ashiraho ijambo ngo kuko bene abo ngo nibo data ashaka ko bamusenga. Amen. Ntabwo ari abasengera mu nsengero, byarahindutse ngo ni abasenga data mu kuri no mu mwuka, ngo bene abo nibo data ashaka ko bamusenga. Ariko abantu ntibapfa. Okay, Pawulo arabyandika aravuga ati, ntimuzi yuko muri insengero z'Imana ukanda umwuka w'Imana atuye muri mwe. Kambabwi ibi nibyo kudufasha kugama izuba no kuduproteja imbeho, ariko Imana ntibamo rwose. Ndabivuga bihana, Imana ntibamo no muri hizi, Imana iba muri twebwe. Inzu yubatswe Imana ibamo mu mutima wawe. Hano ni ahadufasha kuza kuramya no guhimbaza Imana no gukora za gahunda zacu turi proteje. Ariko tudasengeye hano, tugasengera amazu yacu cyangwa tugahurira ku musozi twasenga Imana ikumva. Imana ntiyakumva. Kuvuga ngo Imana ntibamo. Aho twasengera hose duhuje umutima, Imana yakumva. Ariko simvuga yuko umuntu ari habi, kandi simvuga ko kubaka insengero ari bibi, kuko n'amazu turabiba kugira ngo tubemo hano naho kuturinda no kuduproteja kandi tugakora umurimo. Ariko icyo nshaka kuvuga nuko abantu hari abantu bagitekereza ngo Imana iba mu rusengero. Nayo mpamvu Abanyarwanda benshi gihe cya Jenoside baza bahunga bagahungira mu rusengero, bavuga ngo nta muntu waza kwicira mu rusengero. Mu rusengero muri hagutira ubundi ni ahantu hera, ariko barabishe barabamara. Ngiye gusoza. Basomye ijambo riravuga ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka. Umwubatsi mwiza akoresha ibikoresho byiza, ntabwo ari ibuye iryo ari ryo ryose, ni ibuye rizima. Murabizi, bano babyeyi barabizi ko hari amabuye amwe akomeye n'ayandi mabuye adakomeye. Tiwafata amabuye nka dayimoni ujye kubibakisha inzu ya kadasiteri, barigeretseho irindi n'irindi byasaduka. Niyo mpamvu biravuga ngo twubakwe nk'ibuye rizima, niba gushira mu mwanya wawe ufite ingemo. Hanyuma ngo nibyo bituma tuba inzu y'umwuka, umwuka wera agatura muri twebwe. Imana rero iyo ijya kubaka abantu ikoresha abantu. Amen. Twabonye ko Imana yubatse inkuge ikoresheje Nowa, Imana yubatse ihema ikoresheje Mose na Besaleli na Oholiyabu, Imana yubatse kanisa ya Salomo ikoresheje abantu ico gihe bubakaga. Imana kubaka itorero, Yesu yaravuze ngo nzubaka itorero ryanjye. Yesu niwe mwubatsi mukuru, niwe architect. Nzubaka itorero ryanjye ngo nubwo amarembo y'ikuzimu yafunguka ntashobora kurisenya cyangwa ntiyarihagarika. Harimo inyigisho zikomeye cyane abantu tutajya twumva. Itorero riramuvinga riragenda, amarembo akinga ibintu kugira ngo bitagenda cyangwa bitinjira. Ariko Yesu yaravuze ngo nzubaka itorero ryanjye rizagenda kugeza rigeze iyo bizaza. Amarembo y'ikuzimu ntashobora kuryimira. Yesu ni umwubatsi mukuru, ariko muri uko kubaka kwa Yesu akoresha abantu.
ni nka wa mu enjeniyeri ushira ibintu ku rupapuro yarangiza akabiha abantu. Amen. Ubu ndimo ndubaka. Haleluya. Kabisa. Ubu ndimo ndubaka. Baka ubuzima bwawe, baka ubugingo bwawe. Ku cyumweru undi yarubatse, ku cyumweru ubundi azubaka. Niyo mpamvu Pawulo yavuga ariko ngo mwirinde kuko mwubaka kuri urwo rufatiro. Siko yavuze? Yaravuze ngo nashizeho urufatiro ngo umuntu wese yubakaho, ngo ariko mwirinde uko mwubaka. Ni ukuvuga ngo itorero rirubakwa, kandi si ukubaka gusa uko dushaka, ni ukubaka uko Imana ishaka. Inyubako yose zigeragezwa, inyubako yose irageragezwa kugira ngo barebe ko ikomeye. Hano hanze rero hari ibintu byinshi bihinyuza ubuzima bwacu n'ubugingo bwacu. Hari byinshi, ariko iyo abantu bubatswe nk'amabuye mazima ntabwo mwakangwa n'ibi biri aha hanze. Utuntu twa hano muri Amerika, pastor, aba bantu ni ukububaka. Abangaba Imana yarababura ngo bubake, bubaka ubuzima bwabo. Kandi ntabwo ari ukubaka gusa, ni ukubakiramo ijambo ry'Imana, bakaba abantu bazima, umwuka wera aturamo. Umwuka rero namara gutura muri bo, ntabwo Amerika izabatwara. Yesu yaravuga ngo murabizi, mutuye mu isi ariko ntimurabizi. Dutuye muri Amerika ariko ntabwo Amerika yatubwira uko ishaka. Umva, hari ibintu, hari system, hari ibyo tutahindura, ariko hari ibyo tutakwemera ko biduhindura. Amen. Amen. Nienda kananiza kuri aya magambo. Yesu yaravuze ngo, yaciye umugani aravuga ngo hari umuntu w'umunyabwenge ngo yubatse inzu yiwe ku rutare. Ubwo rutare ni Yesu. Ariko aravuga ngo uwo munyabwenge ngo agereranwa n'umuntu wumvishe ijambo ryanjye akarikomeza. Niwe munyabwenge, ni umuntu wumva ijambo akarikomeza. Ngo ameze nk'umuntu wubatse inzu yiwe ku rutare. Ngo naho ngo umuntu wumva ijambo ntarikomeze ameze nk'umuntu nyine udafite ubwenge, igiti. Kumva ijambo nturikomeze, uwo muntu ngo ameze nk'igipfu. Ngo ameze nk'umuntu wubatse inzu yiwe ngo ayubaka umusenyi. Ariko atekereza ugafata umwanya munini uhagije ukubatiza ukayubaka ku musenyi, kandi ukayikinga ukayishyiramo ibintu byose kandi ukarangiza. Ariko ubanza yarayubatse mu gihe cya Sama. Arayubaka iruzura, ubundi nawe yubaka ku rutare, shiraho fondasiyo ku rutare nyine kwibuye. Nawe iruzura, bukeye mu imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byikubita kuri za nzu zombi. Iyi Bibiliya y'ijambo ry'Imana ivuga ngo ya nzu yubatswe ku musenyi ngo si ugutemba ni uguhirima. Niko yavuze. Iyo bivuga ngo si ugutemba ni uguhirima, ni ukuvuga ikintu, ubundi ikintu gihirima kiba gifashe, ni ikintu giteretse. Nta kintu gihirima gifite imizi cyangwa gifashe. Ahirima ikintu wateretse. Ikintu wateretse uragihirika cyo kigahirima. Ya nzu rero ntiyari iteretse, nako ntiyari yubatse, yari iteretse. Ngo si ugutemba ni uguhirima. Iyo nzu bigereranyijwe n'umuntu wumva ijambo ry'Imana atarikomeza. Bavandimwe, dukomeze ijambo ry'Imana, twubake ubuzima bwacu, tubwubakishe ijambo ry'Imana, kandi twubake uko Imana ishaka. Ariko dushaka, jya mbwira abantu ibintu byinshi, jya mbwira abantu si ibintu byavuye ko tutabigira muri Bibiliya.
hari utuntu twinjiza muri abantu bakanseka ko none we waratangitse ariko nanjye nzangera umwanya wawe sinatangitse kambaze kakantu kamwe gato ninde wavuze ko pasiteri ari ugomba gushingirwa umuntu cyangwa agashingura uwapfuye cyangwa atanga ameza mu bisoma ye ibyo abantu twiremeye ariko gushingura umuntu wapfuye bibi bya pasiteri gute tugaruke turarangije Mana turagushimiye uyu munsi waduhaye ahangaha muri rusengero ngo tuganire na bene data ku ijambo ryawe hari ibyo dushoboye kuvuga hari ibyo tubabwiye umwuka wera waduhaye kuvuga hari ibyo tutashoboye kuvuga kuko tutamenya kuvuga byose ariko umwuka wera akomeza abaganirize iri torero umugaragu wawe wahamagaye muri iki gihe umuhereze iyerekwa umuhereze ibyo yubaka umuhereze n'ibikoresho umuhereze n'abantu kuko wahaye Mose Horiyabu ukamuhereza abakorana nawe buri muntu wese mu mwanya wiwe kuko amabuye yatunganizwaga mu nganzo akaza agashirwa mu mwanya aba ariko n'iri torero riba rimeze abantu bahaguruke bakore kandi bakore buri muntu wese mu mwanya wiwe bayobowe n'umwuka wera kandi bubatswe ku ijambo ryawe bivuga urakoze ishimwe n'itorero ryawe tubisabye mu izina rya Yesu amen. Murakoze rero muraza kubohora